njye ndi umwana w'umujyi, kereka karitsiye ivutse vuba wenda nko muri iki cyumweru, umuntu uzi no ku isi ya 9. mbariza ukwegereye ngo ku isi ya 9 urahazi mwana? ariko njye ndahazi. uyu mujyi ndawuzi kabisa. nagiye mbonamo abantu twasenganye hano. hari umubyeyi hariya nabonye nongera kwibuka iminsi ya kera twataramanye muri za Kiruhura. nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Imana iravuga igasohoza. iyo umpamagaye mu gitaramo cyo gushima Imana, niyo ntategura ngo njye mu mirongo myinshi, njye bwanjye mpagaze imbere yanyu ndamashimwe. hari umuntu wigeze umbwira ngo ntukajya utanga ubuhamya ngo urwego ugezemo gusa urwo gutanga ubuhamya ngo Imana yaguhaye impano yo gusobanura ibyanditswe, ngo ntuzonge mbese ngo ujye usoma Bibiliya ngo uyisome. bati mbabarira, umunsi nari nambaye ubusa wari umukire kutambaye ipantaro ngo nambare. rero se umunsi basohoraga mu nzu wari ufite ibipangu, n'ubu uracyabifite, kutacumbikiye muri anegisi imwe ngo ubu nyurira byibuze uvuga ati ntukabivuge. none rero ni Yesu wabikoze. rero ntabwo wambuza kubivuga ngo bikunde, ntabwo wambuza kubivuga ngo bigire gute bikunde, kuko niyo naceceka. iyi mpeta nyambaye kubera Imana, kuko nabonye unyemera. iri koti ni umukristo waridodeshereje. uyu mukandara nawuguriwe na sister muri Belgique. iyi shati nayihawe na korali ya Kimisagara National. sho bundi mu gushima Imana. njye ubwanjye n'uyu mubiri, aya matama mubona n'iyi nda, haleluya. ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. ndabashimiye ko mwandaritse ngo nze tubane mu gitaramo cyo gushima Imana cy'amashimwe. tuvuga ngo Mana aho ubayegereje ikora tubaye tugize gute nawe akagasura. ni Yesu, ni Yesu. bonye abantu bamaze kurya umuziki hano, kuririmba byaranyihishe, ntabwo nzi kuririmba. reka nimwandenganyaga mwarepetaga ndi gucoma. rero urumva ariko mujye murya, mujye mukata uko mubyumva. ariko byumva n'ingoma mumanuke gake ubundi. none se hariho abazakritika ngo murabyinira mu mubiri, bo bawuvuyemo se? ubundi se n'icyo wakora ngo unezeze umuntu? urabyibuha ngo wayamaze, wananuka ngo waranduye, waba mugufi ngo uraresha na ka gasuka kabagara, waba muremure ngo uraresha n'ishyamba ritagwamo, mbese wacacaka ngo irata, wavuga ngo wishyize imbere nk'akaguru karwaye. ntacyo wakora ngo unezeze, ukate bicaho byaga pfa kuba ari data uraba uri kuwukatira byose. twese umuntu iri seyaje kandi ruguru urimo serumu yaza akanyeganyega. mu kwa mbere waraturinze, mu kwa kabiri uraturinda, kwa gatanu uraturinda, no mu kwa 12 no mu kwa mbere. mbese ubwo mbuze injyana mbishyira mu bwo narindimo ndashaka igitero, ubwo ndaririmbye bihwaniyemo byose. ariko tuyikomera amashyi nubwo byari bikomeye, ariko twabonye Imana, twabonye Imana. nta satani watuma tutavuga. umva, nta rwitwazo, mbese nta mutego satani yadushyira imbere, nta gikangisho cyatuma tutavuga ko twabonye Imana muri 2022. kandi n'uku kwa mbere aya matariki tugezemo, kuri iyi tariki ya 15, muri iyi minsi 15 itambutse, nabwo twabonye Imana. twarabyamye tubyutse biremera, bana bagiye ku mashuri ku mibare, ariko bagiyeyo. Imana ishimwe, Imana ishimwe. ubundi amabwiriza yo kuba mu mujyi wa Kigali we ntiwakabaye
wakabaye urimo, wakabaye waraciyeho, warasubiyeyo. tureba abavukiye ibyaro, abantu bavukiye ibyaro gusa, uziko ari benshi n'abashumba. burya mwese muri abavantara, mwarawudufatanye. njye mvukira hepfo aha mu Biryogotu, ariko mere nawe n'uw'Ibutare mwana. mere n'uw'Ibutare, viye nawe n'uwo muri Kamonyi. dukomere Imana amashyi tumushimire ko turi i Kigali. icyo cyonyine nigeze nkivuga, ndavuga ngo kuba uri i Kigali ubwabyo watanga ituro ry'ishimwe. hari umuntu ujya mu cyaro akiperezanta, harya itorero ryitwa ngo iki? iyebe risengera i Nyarugenge, i Kigali, paruwasi ya Nyarugenge, sinzi naho ngaho itorero iyebe, imbere y'umurenge wa Nyarugenge, katikati mu murwa. ariko ubwaryo nishimwe. munsi yashize umushumba yandarikaga njyana iyo ngiyo. none yandaritse avuga ati ninjye tujya tuvugana ubu ndi Nyarugenge katikati mu murwa. ndavuga ati aho ndaza nirukanka tu, uretse ko nakurenge njyayo nta hantu najya, ahantu hose ndatarasa nkagerayo tu. pfa kuba umamagariye kuvuga Yesu. ariko amena, Imana ishimwe ko ku itariki 15 z'ukwa mbere 2023 kiwurimo. uretse ko hari n'abandi n'ubundi byakomera bitakomera ntafite yajya, byose kimwe. ariko Imana ishimwe, uzataha ubukwe bwo mu cyaro urebe. musiku n'abavuga uruhande rw'abo w'umukwe baricara hano, urw'umugeni baricara ahangaha, ariko abaturitse i Kigali karibu karibu karibu, imyanya y'abaturitse i Kigali yo yateganye. ariko imyanya y'abaturutse hehe? kandi uwo nguwo bavuga imyanya y'abavuye i Kigali atuye Kimisagara, aho bita Nyagakoke. umubonye amanutse agiye marato guhaha. ariko ndacumbagira byo, ntimugire ngo nabyo ni fieri, nimuzi ko nakoze agisida afatiyeho. uri kumubona ubundi agize gute? ariko yagera mu cyaro, kangusohoza mama, nta jambo Imana ivuga ngo rihere. twarasenganye no mubyeyi, aranzi narumye, ngenda ukagira ngo ndaza, imbere n'inyuma hose ari kimwe. none hari ubu naceceka bigakunda koko. fatira umuntu umwe mu kiganza, ni akajesita abavugabutumwa dukunda, ariko mbona tugakoresheje mu gihe kimwe cyiza ntacyo bitwaye. mufate di, ariko mwitegereze umubwire ngo umwaka mushya, mubwire ngo Imana izaguhema amafaranga. aho murasa tongera umugegageze umubwire ngo Imana izaguha amafaranga muri uyu mwaka. namenye ko ibibazo byacu byose igisubizo ni kacu. ukimufashe rero, ukimufashe mubwire ngo Imana ishimwe kugihumeka. ongera umubwire ngo Imana ishimwe kukigera mu nzu yayo. dukomere Imana amashyi tuganire. Imana ishimwe, igitaramo cyiza cyo gushima Imana. se twashima Imana tubyina, se twashima Imana dutanga amaturo. bundi guhera ku itariki ya mbere kugeza kuri 30, kwezi kwa mbere kugeza ku kwa 12, igiseke cyabura n'ikitabura n'icy'amashimwe. n'ubu tumaze kuyashyiramo. se twashima Imana gute? Dawudi arandika muri Zaburi 143 umurongo wa 5 n'uwa 6, aravuga ngo nibutse iminsi ya kera, ntekereza imirimo y'intoki zawe, ugirira inyota nk'igihugu kiruhijwe n'amapfa. twashima Imana gute? Imana ikeneye ko tuyishima gute? se ni ugutera haleluya z'umurambararo, haleluya, hey, ni ibyo Imana ikeneye.
twubaka isengero dukora amadekora. Mbese Imana ikeneye ko tuyishima gute muri 2023? 2021 twarayishimye, 2022 turayishima, 95 turayishima kubw'akaga twari tuvuyemo. Dushima Imana uko bwije n'uko bukeye. Niyo turyamye tubyuka tuvuga ngo Mana ushimwe. Hari ababyutse ari pararize, ariko njye ndabyutse biremera. Uyu munsi wa none muri 2023 Imana ikeneye ko duhindura amashimwe. Imana ikeneye ko duhindura amashimwe. Uyu ni Dawidi. Benshi dushima Imana tuyibonera mu byo yamaze gukora, ariko Imana ikeneye ko tuyishima mu byo yakoze n'ibyo itarakora. Tuvuga ko Imana iracyari Imana, nabyo izabikora. Kugira ngo utere iyo ntambwe yo gushima Imana mu byo itarakora, nta handi bituruka muri Yohana 15. Yesu aravuga ngo nuko mugende mwera imbuto, muba abigishwa banjye nyakuri. Ibyo nibyo byubahisha Data. Data akeneye ko twera imbuto. Ntabwo twavuga ngo turusha abatanze za disikuru zandikwa mu mateka. Ntabwo waririmba ngo urushe Selene Dio. Ntabwo wawukata ngo urushe Wilolongomba, Koffi Olomide. Ntabwo wabyina ngo urushe intore, ntiwahamiriza. Ariko Imana ntiwabyina ngo ugeze aha Dawidi ngo umwitero uvemo. Ubyinnye ipantaro igatakara, twaguhugura. Hari abatipe bavuye hano bari bambaye amaburuteri, mwayabonye? Ibaze icomotse iriya buruteri isharahira. Ibyari umwuka twajya mu mubiri. Ariko ntabwo ari abinaha nabo muri Cameroon, sibyo? Ariko haleluya. Mbese muracyari twongere Yesu icyubahiro kubw'umugambi mwiza dufiteho. Dawidi yarabyinnye umwitero uragwa. Umugore waramuseka, aravuga ngo isekere iyankuye mu ishyamba igakura so ari we data bukwe ku ngoma ikanyimika. Iyo niyo ndi kubyinira. Ndagira ngo duhindure uburyo bwo gushima. Nikereza haleluya. Sa nk'uzamura ikiganza, mbwirira Imana ngo ushoboza kumenya ibyo ushaka. Nihuse ngera ku musozo, Yohana 15:8 twasanze umugani Yesu yaciye. Burya Yesu yajyaga aca imigani, ariko mu migani Yesu yacaga habaga harimo inyigisho. Kandi aya ni amagambo Yesu yavuze mu minsi ye ya nyuma. Yohana 12 kugeza 21 ni amagambo Yesu yavuze mu minsi ye ya nyuma. Mu magambo Yesu yavuze mu minsi ye ya nyuma rero, aganira n'abigishwa be. Kandi ndagira ngo mbibutse mbere yuko nkomeza musenga bankurikira, ndagira ngo mbibutse iyo umuntu mukuru mu muryango yashiragamo umwuka, bakavuga ngo yashaje, cyangwa mvugo y'iki gihe y'abato yapfuye, abantu babaga baje kwitabara mu muryango wa bugufi barabazaga ngo ese muze hashiramo umwuka ninde bari bari kumwe? Ukagira ngo ni impuhwe kumbwira ngo Paul ihangane warwaje muzehe, urupfu rwe rwarakuriye. Naho baragira ngo bamubaze ngo ashiramo umwuka muzehe, ijambo rya nyuma yasize avuze ni irihe? Mu yandi magambo, ijambo ry'umusaza ry'umukuru mu muryango rya nyuma riba rifite agaciro. Muri uyu muryango witwa itorero muvuge ngo kagira inkuru, viye wacu ari we Jesus. Ariko mwamvugiye ngo viye wacu ntacyo subiramo ngo viye wacu ari we Jesus ajya kugenda yasize avuze. Muya yavuze yose rero harimo n'iri rivuga ngo icyubahisha Data nuko mwera iki imbuto, tukaba bigishwa be nyakuri. Ku murongo wa mbere nasomye ndaneze yavuze ngo ndi umuzabibu w'ukuri, Data ni nyirawuhingira. Kakajambo kitwa guhingira, umuntu ahingira icyo yamaze gutera.
uragenda ukagemura urugemwe muri pipinyeri, ukaza ukarutera, wamara kurutera ugakora umurimo wo kurusura, ukavomerera, ugatabura, ugateraho umuti, ugashyiramo ifumbire mvaruganda, ugashyiraho imborera, ukabagarira. Icyo giti ibyo byose uri gukora nibyo byitwa guhingira. Ukaba wanatanga n'amafaranga bakubakaho urugo rw'utubariro kugira ngo rudakomeza kwangizwa n'abana bari gukina bacaho amababi ngo ni amafaranga. Faranga n'abana barayazi, muvuge ngo ni danje. N'abajya kuvoma, bantu mwavukiye mu cyaro mwibuke cyera muvomesha indobo n'amasafuriya, murabyibutse? Mugaca amababi yo kuvika mu isafuriya ngo amazi atagira gute, adacubangana, ariya amashami muri guca, muri kwangiza igiti cya nyiracyo. Niyo mpamvu yemera agatanga amafaranga bakubakaho urugo. Ibyo byose arabikorera icyo giti kugira ngo azakiboneho umusaruro witwa imbuto. Kandi reka mbabwire cyane, ariko haleluya, ntabwo igiti kibwira nyir'igiti ngo nkeneye ibi kugira ngo nere imbuto, ahubwo nyir'igiti aritegereza akareba ibyo igiti gikeneye akabikora kitabimusabye. Bene data duteraniye hano i Nyarugenge mu murwa hagati, niki data atakoze? Wishyuye inzu bigoye ariko urayishyura, urwubatse ku manegeka ariko uracyarurimo. Nyirambegeti ntararujyamo, Imana ishimwe ko atarakwinjirana. Turagusengera ikomeze irurinde. Wohereza abana twese twarabohereje. Hari uri kumwe n'umwana we ku ishuri, wamusigiye nde? Niki data atakoze? Niki data atakorera? Niki data atakoze uturindira abana Nyabihu, akabarindira Kayoza, akabarindira Rwagitima, akabarindira hariya wamwohereje, wamusigiye nde? Si wagezeyo ukamusigaho ukamuhereza diregiteri n'abarimu ukavuga ati Imana ndabamusigiye ariko unambereyo. Imana ishimwe ko data tubereye ku bana bacu. Hariya ndabona ari mu rubyiruko gusa, ntabwo arajya sogonderi. Reka nze hano. Niki data atakoze? Hariya umusiga yahurirayo n'umwana uvuye itumba ku Mukoni, agahurirayo n'uvuye i Rubavu ku mazi, cyangwa ikayonza ko ati ntukaba umurezi wa mutipe Babylon. Ubuseviye muri kumwe hano, kajya kumva baraguhamagaye ngo ngwino usobanure ukuntu umwana yasimbutse ikigo kandi atarigeze ava mu rugo atagusabye uruhushya. Imana ishimwe turindira abana. Munyemere tuyikomera amashyi. Imana ishimwe turindira abana n'abarumuna bacu. Hari igihe yajya kwiga kwita papa akagaruka avuga ngo salama vie, wamugira ute? Agenda nka dendo. Tubabaye iki mwana wanjye? Ni icyuma vie. Dushimira Imana ikiturindiye uduhungu we. Uduhungu twacira cyaturinze. Imana ishimwe ntacyo data atakoreye umuzabibu w'umuryango wawe. Niki data atakoze? Imana ishimwe wa mugabo kukigera mu rugo bakakwita papa Clement. Undi wagera mu rugo wa ni mukecuru ahita bati Yohana. Imana ishimwe. Utahana ngahe se ntuba wakuyeho? Imana ishimwe. Imana ishimwe. Nugera mu rugo kumva umutwara aravuze ati mama Clement ugito, mbese ujya mu cyumba upfukama hana turavuga ati Imana ishimwe ko nyitwa mama Clement. Undi hari igihe umutwara yava mu rugo akagaruka avuga ati Suza subwo wabigenza ute? Ahita wivumbura. Ivumbura kivamvari nawe akwereka ko abishoboye.
ndagira ngo dushime Imana ariko dukurura amashimwe atari ay'umunwa. Hari ibyo data yakoze. Ntabwo ibyo yakoze ari amamodoka gusa, ntabwo ibyo yakoze ari amazu gusa, ntabwo ibyo yakoze ari uko dufite menshi kuri beka. hari icyo yakoreye ubugingo bwacu gikomeye. muri uru rugendo yaduhaye amahoro yo mu mutima. niyo mpamvu turya akayihunga ikatubyibushya. ntabwo mubyumvishe. data yakoze ibikomeye. niyo mpamvu abana bacu bataratubaza ngo twababyariye. abikubajije wasubiza iki? uramwambika bodaboda abandi bambara inkweto za 30 akanyura. bandi barajya ku ishuri batwara ijana posho y'ibihumbi 150, wowe ukamuhereza sekise y'amandazi akakuzanira birote ya 7 ya mbere. cyo data atakoze ni bandi batwara mare zifungurwa n'imibare, wowe ukamuhereza mare z'amabati hano zano mu Gakingo. kandi akaza afite umuhiga avuga ati mama nzaba dogiteri, igihe warwariye asima nijye uzavumbura umuti wa sima. nta kibazo, ujye umutera morali umubwire ngo mwana wanjye n'uwasida uzawuvumbura. byose ni iki data atakoze. iki data atakoze. yaravomereye uyu muzabibu, yawukoreye icyo usabwa kuwukora. byose yarabikoze. Mana ishimwe. none harakubwira ngo rero sinkeneye kushimisha indirimbo n'umunwa gusa, sinkeneye kukimisha gutera za haleluya z'umurambara, sinkeneye kushimisha kurya danse, kuko ntiwarya danse ungurushe Rose Muhando ko nigeze mbona mutarukara uretse kunyeganyega gake, ariko nabyo biraryoshye. nimwe murabyumva. ariko si ibyo Yesu akeneye gusa, kuko ibyo yakoze biraruta uwo muziki uri kurya. ibyo yakoze biraruta iryo jwi ryawe. data akeneye kumwubahisha kwera imbuto. nicyo cyonyine ngo kimwubahishe. aho yicaye mw'ijuru ngo ntagire isoni z'uko mwitwa abahungu be n'abakobwa, ngo iyo abonye imbuto zanyu mu bapagani. yabonye imbuto zanyu mu batarakizwa, yabonye imbuto zanyu muri biriya bipangu mukodeshamo, yabonye imbuto zanyu aho mukorera, yabonye imbuto zanyu mu kagoroba k'ababyeyi aho mwateraniye, yabonye imbuto zanyu. ngo nicyo cyonyine kimwubahisha ari mu ijuru, ngo akanezerwa, ngo ntagire isoni zo kwitwa so, ngo namwe mukabahungu n'abakobwa. data akeneye ko mwera iki imbuto. ntabwo tuzera pome n'ibinyomoro, kandi naratangaye kuki atadusabye ibijumba, kadusaba imbuto. kuki atadusabye amateke, akadusaba imbuto. erega Yesu nawe narasobanutse, ibintu bikaza arabizi. imbuto zirya bifite. ntabwo warya imbuto ukirira mu mibare, birashoboka se? ubu warya pome ya 5 ngo nuko ngo muganga yikwandikiye ngo yoza mu nda. pome ya 5. imbuto zirya abagize gute? batakirira pome ya 5. ubu wafata ikinyomoro ngo muganga ngo yakinyandikiye ngo kigurisha na ukakimira wenyine ikinyomoro cy'ijana. harimo ibishyimbo bya mituyu abana 3 na se na nyina barya. ibishyimbo bya mituyu urabizi? ni nta byarahageze i Nyarugenge, cyangwa muhigira muri uyu mujyi mukatarasa mukajya ku isi ya 9. ni daje we yambarize ukwegera ngaho tuye n'ibishyimbo bya mituyu byarahageze. mumbarize twumve. narinzi ko i Nyarugenge ntabyo we. nidace ibishyimbo bya mitiyu. kandi agasafuriya gateka biriya bishyimbo bya mitiyu gatandukanye n'isafuriya iteka inyama.
agasafuriya k'ibishyimbo bya mitiyu kubera guhora ucuca umuhigamo isosi kagero kakamera nk'icyungo kagacukurika ntiwagatereka ngo gahagarare gahora gaceza ikajya ariko isafuriya y'inyama ihora irambuye. kubera guhora ucucuma ikimamiyo nacyo kiba cyarahongotse uruhande rumwe ntumbaze aho kijya niba gishirira mu nda yacu tukimiraguza usanga cyarahengamye. buriya ni ibanga ry'abamama twebwe abagabo turya azi ko wasanga tukirya gake gake we akaba hari ibintu umuntu aba yibutse. inyanya zijyamo bazita ikimene. azi ubwo wajya kugura itomati zirya ababosi. ikimene cya 70 ngo bati kiriya kimene gishasha kirahari. ubwo hari ikimene gishasha ari kigize gute kandi ikimene niri gutira icyuma biba byararangene muze ko kiba cyarahishwanyaguritse. ariko amahoro Yesu yaduhaye nasomye Bibiliya irambwira ngo abazi Imana yabo bazakomera bakora iby'ubutwari igihe abandi barya itomati n'inyama nawe ari ikimene cy'inyanya n'ibishyimbo bya mitiyu mu mutima uzaba ufite inzira zigana i Siyoni. no guteka akawungu uyiteka wibereye mu mavuta. tugira iwacu muze singiza umuco. mushimira Imana muyikomera amashyi. ntacyo agira umuzabibu atakoreye uyu muzabibu. ntacyo atakoreye uyu muzabibu. munyemere tuyishime uko ibishaka. ntacyo data atakoze. ntacyo data atakoze. aturinda twariye kawunga itariye kuko ariya makara ntagahisha kawunga. hoya iriya kawunga urya nkurikira wowe wicaye hano. iriya kawunga urya ntago ibihiye. kawunga barayiteka bakayarurira mu ishashi bakarambikamo imitumbatumba cyangwa utubaho bakongera bagaterekamo bagapfundikira ikongera ikamara indi sanene ihishwa n'umwuka noneho urayisonga bugari. kuraho nasa amakara ya turuwasi yahisha kawunga. amakara ya turuwasi ari buteke kawunga ateka imboga. dore ko imboga ziba zitaguye n'ubundi bishyimbo bya miti biza bihiye. ushyushyaho amazi yo koza umwana kandi ubwo ni ku makara ya turuwasi. kugira ngo nayo ibyo byose abikore bisaba kuyaririmbira. aba Yesu bishe kuko ugiye mu kwivovota yashira bitarashya. bisaba ko uhora muri morale. twarakubiswe wangize ukambira ngo singatanga ubuhamya kubera ikizi. none ubu mu rugo ni gazi ariko aka ni agashya. ndateka kuri gazi. ntacyo data atakoze. ntacyo data atakoze. ntacyo data atakoze. muvandimwe wicaye aha data arashaka kumwubahisha. ntakeneye kumwubaha arabizi ko umukunda. akeneye kumwubaha ukanamwubahisha. ariko kumwubaha utamwubahisha data ntabikeneye. data akeneye kumwubaha ariko kagira gute karamwubahisha. nta kindi kimwubahisha ni ukwera iki imbuto. cyatadusabye imyumbati kadusaba imbuto kubera iki? kuki atadusabye imyungu? kuki atadusabye imboga zeraho ahari hose imvura ikoze hasi? nawe azi bisobanutse.
dukeneye ko twera imbuto. Ariko haleluya, twe rero ntabwo twera voka cyangwa pome cyangwa ibinyoma. Ariko nyiri ahangaha nubwo imbuto zirya bifite ujye wihangana urye voka. Ko icyo nkundira voka iza ku isoko ihenze, ariko ku munsi ishanika itakaze y'agaciro. Ntabwo mubyumvishe, izigura turuwasa wageje ugasanga igeze kuri 25, wasubiraho ugasanga ku wundi munsi igeze kuri 10. Bese ujye ucunga igeze kuri 5 uri kuyigure. Ariko umwaka ntugashira utari iki imbuto. Kandi icyo nyikundira buriya voka imwe irya famiye yose, kuko iyo unyujijemo icyuma kabiri biyita bisate 4, wazengurutsamo 3 bisate 8, biyita biboneka ako kanya. Icya papa, icya mama, icy'umukozi n'icy'abana n'abashyitsi baje. Ariko haleluya, gikiriza haleluya. Twebwe abakristo abagenzi bajya mu ijuru, nge nawe twicaye hano nonaha, imbuto twera zanditse mu Bagalatiya 5:22: urukundo, ibyishimo, mahoro, kugwa neza. Ngibimeze gutyo byose izo mbuto uko ari 9, nta mategeko agira gute abihana. Data akeneye ko tumwubahisha kwera izo mbuto. Niyo mashimwe akeneye ko tugira urukundo. 2023 umva ishimwe data akeneye ko tugira. Hari umuntu ujya watura ukumva aravuze ngo Mana imbabarire urukundo rucyo ufite inusu, tugusengera Imana yongeraho irobo wenda ugire nusu robo. Nta rukundo ruke rubaho. Icyo cyaha ndakejeje ntago kibaho. Numva umuntu cyatuza uzamubwira ngo Pastor Theogene rakejeje urukundo ruke. Ntago ahubwo urukundo ruriho kandi rwinshi. Ahubwo ikibazo urukundo ruriho n'urwo mu nzego. Dukundana mu nzego. Umumotari ku mumotari, umuyaya ku muyaya, lisansiye kuri lisansi, umuyede ku mufundi. Ku muzungu uzakundana n'umuzungu uzaraza kumurabura mubwire ko umufuka wa karoti wamanutse, hagaruke ku gatigito. Umumotari ejo azarobeshwa ariko Imana yari ikeneye ko dukundana rwa rukundo rutarobanura ku buto. Ndabyemera akazi ukora n'umwanya Imana yagushyizemo hari icyubahiro ugombwa mu kazi, kukugeraho biragoye. Ca kuri nuze no kuri ntuze, akanige bamaye randevu ngo uzaze, ibyo biremewe. Bibiliya ivuga ngo kubaha tugira gute ariko nitugera ku rusengero mu materaniro y'abana n'usoko urumva nuza we. Ariko ntabwo ari uwa hano, n'uwo muri Argentine. Mvuga wa muntu uza muri Argentine, nugera ku rusengero ukabona wa muyaye umuyihobere mu izina rya Yesu. Natahaye baba we, aravuga ati amen. Yari yambwiye ko nzasuhuzanya n'abakomeye. Mana ikeneye ko dukundana rwa rukundo rutarobanura. Uzakomerera Kacyiru no mu rusengero ukomere. Ariko ntabwo ari Kacyiru iriya mvuga, niyo muri Cameroon. Ariko uzakomerera mu ntuze muri wakwibutse iyo wavuye mbere yo. Umusore ugera i Kigali akayifata ku mibare akaza ntawe aje kureba, yaje kuri lifuti ya Daihatsu yagiye gupakira amakari wabo Fuso, bamugeza go gose akamwe ati Kigali wayinje mwana, akavamo akareba nkanuza mbese akabonye Filipo kwa Antoine kayita mwomeka ati na ruwi wacu wowe uri ndese ndo kwa Karoli ese ndi wa muhungu wa Karoli ati tutahe. Wagera mu rugo ugasanga nukugangika, ukabaryama bariyo bari, abandi nugukusha. Nose waryama kuri simple ukambwira kuryama, wakwigira imbere ngo ukabugeze kuri 70.
ntabwo waho uryamye. Hari igitanda ugera imbere ugasenga ngo Mana mpishurire uko ndyamye. Ntaryama acuramye cyangwa mbese utabya ku mutwe no ku maguru hose kingana, ntiwabimenya kuko nturakibona. Hari igitanda ugera imbere ukahita uyatangira bati Mana ubu sindyama gutya ni gutya ni gutya ndi bucurame tu, fasha menye uko ndya. Kandi nugukusha nduguwa, n'abantu bahindukira umwe agakomanga undi imbere yo guhindukira, yamukomanga ugakamenya ko yavuze ngo duhindukire. Mwese muhindukirira icyarimwe. Kandi ubwo n'umwana mutwara mu gatuza ikomando, ubwo mukaha murahindukira. Mwana w'umusore umujyi akawinjira ku mibare, kagira amahirwe akabonana n'uw'iwabo akaba aramucumbikiye. Yamara kumucumbikira mu gitondo akamukubita igiti, undi agafata ipiki ngo tujye ku ndege, akagira ngo ahise amujya kumutembereza i Kanombe. Ati amapiki se, ati ni indege tugiyeho. Agasanga ni ukwirirwa utegereje uwo batavuganye. Wari bwabone ku ndege uri muntu ahagarara areba muri sanse itariyumva. Muvuge ngo ku ndege ni danje. Guhagarara utegereje uwo mutavuganye. Kandi nibo ba mbere bakorera ku gihe, 11:00 baba bahageze. Bakunda umurimo kandi udahari. Naratangaye ibintu byose njya nkunda kubicunga, njya nzindukirayo ntawe ubaseka. Ku ndege kandi ko iminota ishira bo niko batakaza ibyiringiro. 12:00 n'igice abatangiye gukura, 1:00 batangira kuganira, 2:00 noneho baricara bya bitiyo byose ukabona biregetse. Ubwo baba bakuye hata igipari cyo ku ndege kiba kiryoshye. Uyu mwana akavuga ati ko rero nta n'ibijumba negetse mu nguni cyangwa ndi bwotse, ubu Kigali ndayifata. Imana ikamugirira neza kubw'imbabazi zayo, ikavomerera umuzabibu, ejo ikamucira inzira, kazamuka gake gake, ko n'ubundi wabo yatwikaga amakara, ibanga ry'amakara riza agahera ku mufuka w'amakara. Imodokari ziyazana n'ubundi zapakiraga iwabo zikatangira kumuha dovizi, akabagiza idepo y'amakara, agakubitamo amajyani n'umunyu. Nibyo bibanza muri iyo botike, ku muryango akafata undi muryango agashyiramo botike, akabaguza akamoto cyangwa akavatiri ka 10. Ejo akahita agura Bibiliya ya 12, ya 6 ntiyayiteza, akahita agura congo bitanga ibyiza biri imbere. Murayizi, genda gace gace. Kandi ubwo ni nkasuye muri roturuda zavuye kuri paze kera, ariko kubera igikomere ntiwamubwiriye icyo genga yemere. Kubera igikomere yakomerekejwe na Filipo w'iwabo atashya yambaye, niyahera akahita agura congo yitwa ngo ibyiza biri. Kandi niyaje gutura aza gutura nyuma, ntago yaza mbere. Aza Bibiliya yitwaye ku mutima gake gake na congo. Uzi icyo bivuga? Umujyi narawufashe mwana, abakandagira kumva arawunyega, yamara gushira amakahita asohoza n'abayobozi. Umva ntuza we, Imana ikeneye ko tuyubahisha kwera iki imbuto. Imana ishimwe ikeneye ko twera urubuto rw'urukundo. Kunda rutarobanura ku butoni, dukundane. Dukundane abantu b'Imana. Mama Rudomora ararwaza umwana, akaza tumubaza ngo wabagahe. Nene ararwaje umwana kutadupipye, yabuze n'aya majyani ngo arabona ya pipe. Ariko mama gisubizo, nawumva iryo zina Mama Leponse. Undi ni izina wita cyangwa ugomba kwitara amaze gutabarwa. Mama Leponse. Ariko hari igihe uryita ubyihanurira utaratabarwa.
uretse ko niyo wari mwita ugitagangaye ntawe uzari kwitirira. Uzagiye korera agataro tuvuga ati mugore w'agata, kagira ngo niko kagushatse, ariko nugera mu rugo bazakwita mama Reponse. Aho uhijya rero tutakwita mama Reponse, si uko tuyobewe ko ufite umwana witwa Reponse, ahubwo turakwitira izina rihuye n'igihe urimo. Iyo uri mu gihe wemera kukiyoboka, iyo utakiyobotse kirakuvuna. Wemera gusa n'igihe urimo. Yewe muntu uri hano, niba uri umushomeri emera ko uri umushomeri. Niba ukuze utararongorwa emera ko ukuze. Nutabyemera uravunika. Nyurwa nabyo kukuze, ko ntacyo utakoze. Wambaye indende wambara n'ingufi ukuraho, wapfungiye shinya hano yigarura hano, ishinya n'ishinyo byaranze. Washokoje umanura urazamura, urimaka ushyira akadomo hano kandi hano byaranze. Ubwo rero nkugiriye Imana, nkugiriye inama, cungira muri Yesaya 57, kuko umwami Imana aza. Cungira ko karago. Cungira hehe? Ku karago. Ako mwamvuge ngo amen. Mbese ndakoshejera? Ntabwo ari abakobwa ba hano ndi kuvuga, ndimo ndavuga abo muri Argentine. Murimo bacungire he? Ku karago. Kandi byaranze. Urumva ngira mbajya tuwe cungira mu 2 na 3 byose kimwe. Uteranira irya mbere n'irya kabiri ugiyongeza. Ubundi surasohoka hanze ari ukikwaka nimero. Ndi nkawe naguma kuri iyo ntebe ngafatiraho, n'irya kabiri nkahita nditana mvata Imana ntinze imbere yawe mwakuru nkize uyu mwa. Namwe nanjye kwanga namwe mwabahungu mwe, ndavuga abandi bo mu Buhinde. Bari abahungu bo mu Buhinde fatiraho. Warize wabuze akazi, inkwano zava he? Warakoze barakwamburira va he? Uvuge ngo ni danje. Kudasenga. Abahungu bamuzana bacungira ni muri Luka. Kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo rigire gute? Ni hacungira. Ese Patrick ko tubona ukuze nta jambo Imana ivuga ngo agaru wa hano nuwo muri Amerika ndi kuvuga. Jean Paul Varudamolo we ko tubona wakuzana watuzana nta jambo Imana ivuga ngo rigira gute? Rihere. Umva yewe twisengera Imana, ariko nyeganyereza uko jya mubwire ngo Imana yashaka ko twera iki imbuto. Sibyo baririmbye? Mwaririmbye neza papa. Imana yashaka ko tuyubahisha. Tuyubahishe muri cya gipangu, tuyubahishe muri karitsiye. Rero ne twarasenganye. Abantu twababaranye Imana itaratabara, mwihangane namwe izabatabara bese. Yahereye kuri nge mama, yahereye kuri nge kugira ngo yongere basubizemo. Iherutse kuntabara ariko narakubiswe. Utabona kakabiri ukagira ngo nibwo byaje kera, nibwo bikiza. Nibwo bikiza. Ntangiye kurya ejo bundi muri 2021, nibwo ntangiye kurya saa 6 na nijoro. Nibwo bikirumva mbese no kuvuga simvuga nk'abashumba, ndavuga mfatiraho mbese. Hago ndatangira kuvuga ati haleluya, reka ntabwo byavamo, ndavuga nje. Nibwo bikiza.
nisiganirwa n'iminota nyine kugira ngo ndebe ko nakora amaka. Nibwo bakimpa umwanya ko mutanumiye kera. Maze imyaka 8 ndi pasiteri ko mutari mwaranumiye. Rero iminota bamaye mvuga mbese ngiye ncuranga ngo ndebe ko nafatira. Ariko haleluya badisi. Komera. Wewe wicaye muri iri teraniro iringiri, iri teraniro wicayemo, niba waravuganye n'Imana nkaba nguhagaze imbere usubizwemo imbaraga. Ndi umugabo wo guhamya ko Imana ivuga igaso. Icyakoze yiri kuvuga ne wibaza ibyivuga. Ibi bintu bizasi niba ariyo yavuze. Ubu muzi ko mu modoka ziparitse ari hanze nanjye harimo iyanjye. Ngenda muri Karina ariko nayise V8. Ibintu Yesu yaguhaye ubyita amazina. Iyo byazanywe na Yesu. Karina yanjye nayise V8. Ngenda mpindura vitesse. Igipanga Imana yampaye ubu nakisi isanzure kubera kuntu ari kinini gifite jaride. Imana yampaye uruzu rurimo pala. Nagiye kwigisha muri Foursquare kuri uriya mushumbe tw'amasengo muramuzi. Amamakaro nyasasa munza mbana menshi no muri jaride nyashyiramo. Ndi umwe mu bapasiteri bafite amakaro muri jaride muri iki gihugu. Naza ndi nk'uwa 10 mbese aho ngaho. Abafundi barambwira ngo nyasubize ngo bampa amafaranga bari kuyama. Ariko none naravuze ngo Yesu yayampaye muyasase no muri jaride mbese mukore ibintu by'amadekorasiyo y'amajaride muri jaride. Ni mukindo. Iyo nzifite imiryango nk'imwe yo kuri banki. Igenda ku mapine. Irimo amatara arimo umuziki. Uransura ukajya wumva ibintu by'ibigoma mbese. Ibi bigoma biri hehera biri muri parafa aho ngaho. Yabikoreye Theogene wari Mayibobo Nyabugogo nawe yabikora. Nta kindi Imana ibimukoreye iragira ngo ikomeze abagenzi bajya mu ijuru bari barimo bijujuta. Ikeneye gusa ko tuyubahisha tukera iki. Imana irabikora ukagira ihungabana. Imana itangira kunza aho yasanze mu gipangu cy'imiryango 6. Imana ibyo bipangu murabizi haba harimo imiryango 5. Imana izo nzu nta bikoni zigira buri muntu ateka imbere y'umuryango we. Iyo utatetse turabimenya. Ndabeshya se? Kandi umuryango utuyemo twita tumenya icyiciro urimo muri icyo gipangu. Nubwo niba turenga umuryango wa mbere wa kabiri wa gatatu tugusuyuka tujyana mu wo mu gikari turirwa tubaza icyiciro urimo muri icyo gipangu. Mbabarira muri icyo gipangu. Iyo uri umukene abana bawe barabadiha baza barira nawe ukabadiha. Bamucaye kagiye bwicara hano nawe ukabadiha. Bajyaga bahemba umwe mu badamu bo muri icyo gipangu bagatumirana imiryango yose bagatumirana twe nibadutumire. Kandi turi mu gipangu kimwe. Madama agakingirana abana nanjye nkaba ntarasa. Iyo ugenda udafite iyo ujya babyita gutarasa. Abana bakuraho irudo barunguruka mama wabo bagateka mwakwicaye hasi mwebwe papa wanyu nagiye kuza ndaza nzanye ikisi. Karindwi gusa. Narababaye mbabarira muri icyo gipangu. Ke nababaye ndi pasiteri.
wahita umbaza ngo ADPR ntiyaguhembaga. Banaduhembaga neza amafaranga menshi, ariko nari naratse avance sur salaire, nguri ikibanza nk'abagabo. Cya kibanza naguze nacyo bari bataraca imihanda, baciye imihanda banyuramo hagati. Nta cyaha leta yakoze, ntacyo n'ibikorwa rusange, ko sinjye njyenyine. Nanjye mu cyajya nacyo kiba kiraraburije. Bamemba banki igakataho yayo, nkasigana 65. Abakwana n'amabanki murumva ntarahembwaga menshi, kugira ngo bakure avance salaire membwe 65. No 65 nakwishyura inzu 50, akahita hasigara 15. Ngo fata 15 biryemo ukwezi kose ubitegemo. Uretse ko icyo genge noroshye ibintu nitegeraga igare. Uzi kubona pastor w'i Kigali ku igare na karuvati nero kajya worohereza umunyonzi, buryo ugeze azamuka aho rigiye nihuge, karuvati na yishushe twarashi. None wanumira icyangugu se kunumira icyangugu ngo banegera indege. Ndabwira tuya nzaza n'imodoka yanjye. Ntuzagera unaho unaniwe, ufite umushoferi untwara. Ariko akanagashara Marine, mwana Marine yajya gukoko. Na madame afite imutwara. Ubu abakozi mu rugo nanjye mfite ngurera umwana, ngo abashinzwe abana, ngo guteka, ngo amaso. Ariko akanagashya uko afite n'umusekirite we, ibyo uzabikate. Wanyumvishe ukorera ikihe kinyamakuru na hano ku itorero? Mfite n'umusekirite mushumba, ndakata nakora kubona ngo bi Eta ndeba cyagende ku ikarito umuntu wandariraga. Hari igihe kigera nyine ugashaka umusekirite, igihe kikabigusaba. Nazo ubwo banyibye ipine urumva ntaba mpombye, ngomba ubundi zo nashakaga umuzamu bari bwibiki. Ibyo byose Imana yankoreye, n'ubu ntarangiza kuvuga muri aka kanya, ntarangiza no gusobanura muri aka kanya. Ejo bundi kuri Noheli nicaye na madamu, dusanga niyo Noheli ya mbere na bonani igiye kuba turi mu gipangu cyacu cya $1,100,000. Banza zimaze no kurenga, cyubatse ku butaka bwa metero kare 997. Habura 3 ngo zibe hegitari, cyangwa umwana agifite hano muri telefone mbwire nyikwereke cy'ubutaka. Turimo gutembera muri jaride, harimo n'utuyira tw'abanyamaguru. Porutayi yo ku muryango barambwiye ngo igira metero 3, nyine nababwiye ati muhite mukuba mugire 6. Ukuntu umuzama yisunika nanditsemo ngo inzahuke mu gipangu kuri iyo porutayi zanata, inzahuke Theogene. Ibintu Yesu yaguhaye ubyita amazina, nta manyanga birimo. Umuntu nta n'igiceri cyata. Iriya modoka nayiguriwe n'abantu. Ejo bundi ADPR muziko yagabanyije abakozi, n'ubizi yahereye ku batarize. Sinize rero nanjye caho muvuga ngo imera je nago nize na 6 abanza ya mbere ya jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 yarangiye nta miryango n'umwe mfite, bose barapfuye barashe. Sigara ndi njyenyine ku gisekuru cyo kwa data Dionise Kanyebinda nga mu Gacurabwenge. Sigana na shangazi, sinongera kubona uko njya kwiga. Mahirwe rero make bagabanyije abakozi bahereye ku batarize, nanjye ncaho
nta cyaha bakoze, sinizi bamara imerekeza ndigendera. Ngiye kumva numva telefone irampamagaye ndayitaba, ngo alo, nditaba. Ugira konte muri beka, ndikiriza. Arambwira ngo yinyoherereze, ndavuga kubundi nta kironga aranyesikoroka, n'ubundi reka nyimwohereze, n'ubundi ni 00 ziriwe. Nyimara kuyimuha mu minota nka 15 mbona message ya miliyoni 7 kuri beka. Akubwo akomeye Imana amashyi koko. Ndagusengeye muri uyu mwaka Imana ikumpera ka message, Imana iguhe message. Hari message ubona ukajya uhanagura mu maso ugasubiramo amazero. Kavuga se aya mazeru niyo cyangwa ukongera n'urumuri kandi ari kumanywa. Barambwira mbasanga mu mujyi, barambwira ngo pastor turagukunda. Igihe twari ducitse intege ubuhamya bwawe bwadushubizemo imbaraga. Igihe twari tunaniwe twarakomeye dukomeza urugendo. Igihe ibikomere byari bitwishe watwigishije ibikomere ko bikira, ariko hari n'ibidakira twarasobanukiwe. Kubamenye Imana ibyo bidakira, umwuka wera araza akakwigisha ukubana nabyo. Hari ibikomere bikira n'ibidakira. Wakwirukanishije ku kazi ubonye kandi icyo kirakira. Wagusohoye mu nzu ubonye yawe icyo kirakira. Utabyara yabonye umwana nyuma y'imyaka 50 icyo gikomere kirakira. Cyuka atabyaye, ariko igikomere cya jenoside ni amateka umuntu abana nayo. Ubu mbyaye kane ntawe urampemba. N'abampembye ejo bundi ku mwana wa kane nibwo abantu baje ngo kunyomora igikomere ngo cyo kudahembwa, ariko urampemba nturi data. Ntawe ngira nereka abana, ndabereka ndetse ninza nk'abakuzanira, ariko nturi papa. Uri Gasongo se, uri Theoneste, nkureja Theoneste, data nuko yitwaga. Ejo bundi twicaye muri salo, umwana wanjye w'imfura yarambajije ngo ariko dadi wawe abahe. Wenda ntago mubyumvisha abakuru. Yarambajije mu mvugo tuzi twese, ariko we niyo yakoresheje nyine ibyo biga mu mashuri ngo ni Icyongereza. We yaravuze ngo ariko papa, mu mvugo mbese ngo we papa wawe abahe. Subwo ndamusubiza ngo iki? Ndamubwira ko yapfuye, nimubwira ko yapfuye arambaza urupfu yapfuye. Byabaye ngombwa ko mubwira ngo yagize gute, yarishwe. Biratandukanye. Papa nawe uri impfubyi ingenzanye ndabyemera, ariko so yararwaye arapfa, akora accident arapfa, izabukuru zaramujyanye arapfuye, ariko nge yarishwe. Kandi icyo ni igisubizo mpanganye nacyo, ndi gusubiza umwana w'imfura. Hari 3 inyuma ye nabo ntegereje kuzasubiza. Bivuga ngo nge narinzi ko nakize byarangiye, none ntangiye kujombwa n'abana banjye bambazaho sekuru wabari. Ariko kubamenye Imana, umwuka wera araza akakwigisha ukubana nabyo. Kandi umukristo wanjye wese nkunda gusabana n'abakristo, n'umukristo wanjye nkunda gusabana nabo cyane. Ahantu hose nyoboye sabana n'abakristo mba nyoboye. Kristo wese baje guhemba asaba ko muzira muri fente mu birori. Pasteur barampemba uyu munsi, yo kwa muzehe baraza, uze kamuzane na mama pasteur, ndamufata akaboko tujye. Biriya bagiye gukorera uriya mubyeyi baje guhemba, kumuhekesha umwana, kumucanira buje bakayimuha, kumufungurira umutaka bakamutwikiriza umwana. Ibyo bari kumukorera bamutegesha igitambaro cyangwa urugore bitewe n'umuco. Umugore wanjye batwise kimwe amezi 9 ntawe urabimukorera. Cyo ni igikomere umuntu abana nacyo. Dushimira yera yaduhaye umwuka wera uza akabitsikamira.
tugakomera tugakomeza urugendo. Bavandimwe barambwira ngo watwigishije kubana n'ibikomere, ubu turi abagenzi bajya mu ijuru. Watwigishije kubabarira, twari twarananiwe kubabarira abatwiciye. Twamenye ko akazi kahagaze, umushahara wahagaze mu itorero, ariko mesaje ubonye ya miliyoni 7, turi hano turi batatu, bari abagabo 2 n'umudamu umwe ukiri umujene Mariye. Turi hano turi batatu, turi kumwe n'abandi benshi utazi. Badutumye ngo tukubwire ngo ayo mafaranga nayo kugura imodoka kugira ngo abana bacu batazicwa n'inzara. Turabizi uri umushoferi, genda ukore taxi. Ku mutima ndavuga ati muyimenye igure nivugira ubutumwa, none ubu nyikatamo ndi kuvuga Yesu. Mana ikoresha abantu batangira kunyubakira. Umuntu akajya mbwira umukozi Imana amenye ko watangiye kubaka, waje nkaguha sima. Umukozi Imana amenye ko watangiye kubaka, ngwira nguhe ibyuma by'amafera. Umukozi Imana wari bwabona umuntu tuhamba wari ukaza nkaguha, subura mubabarira cyangwa uyitujya. Bantu bampaye ibintu nanjye ubwaburanje. Hajya niyeza mvatuye jira ntwara tu. Ariko nasanze itagiye kuntwara, ahubwo iragira ngo tuvuge imirimo y'Imana, abantu basubizwe n'ikimbara. Umuntu akaguha sima atari imifuka 10 cyangwa 20, akabaza Daihatsu kumwe ziba ziri ku madepari y'amasima, ngo handi upakira toni zingahe 3 n'igice, ngo genda hariya mu gikari kuri stock bagupakiriremo sima ziwe na toni 3 n'igice. Umuntu akaguha sima mu matoni, inzu irinze yuzura. Nagiye gukoresha amabati aho bita kwa Rudomoro hariya Nyacyonga kuri ra ruganda, fite ngiye kwikoreshereza yasanzwe y'umutuku, ariko ariya y'umweru y'umutuku nimuyabona. Ngezeyo nyiri uruganda aranezerwa, biramurenga ngo bagukorere dimake, anyongeraho miliyoni n'ibihumbi 700 kuyo najya. Ubu muri karitsiye ninjye ushakaje dimake. Imana irabikora. Reka mbabwire muri iri teraniro, Imana yomora ibikomere, ikomora n'ibikomere by'ibirarane. Bimbwire n'abantu nka 3 ngo uyu mwaka Imana izakomora ibikomere by'ibirarane. Dusenga Imana. Oya munyeganyeze umubwire ngo Imana izakomora ibikomere by'ibirarane. Ongera umumbwire ngo irashaka kuyubahisha wera imbuto mu izina rya Yesu. Amen. Ariko turasenga twica cyangwa duhagurutse. Tubibwire dushoboze kwera imbuto. Mana ishimwe, Mana irabikoze, nanjye ndayishima. Muri iki giterane cyo gushima Imana, nanjye yumve ko nyishimye. Nanze ituro ryo kuyishima, mvuga ngo Mana shoboza nje kwera imbuto, duhiga uwo muhigo. Ibyo byose Imana imaze kubikora. Mbabwira indi nkuru nziza se, muvuge ngo kagira inkuru. Dore ko nzi kuyabara ariko meza akijijwe. Ejo bundi numva umushumba wacu mukuru w'itorero atumye ururembo arampamagara ngo ufite ibaruwa yawe hano hepfo i Nyarugenge. Ndaza ndayakira, hamwe ati rero itorero ryagutekerejeho, wongeye usubira mu kazi. Ubu nasubiye mu kazi, ndi pasiteri uhembwa muri ADP, uri mu kazi we. Ubu mbarizwa muri paruwasi ya Muhima, itorero rya Kamuhoza. Nanjye ubu niho nkorera umurimo w'Imana, nkaba mba mu ishami ryo kurwanya ibiyobyabwenge. Ubwantu hari ibiterane byose byo hanze, mu rubyiruko, mu mashuri, mu bigo ngororamuco. Nanjye ni inshingano zo kubwira ababinywa ngo mubireke. Yashoboje kubireka, namwe yabashoboza mukabireka. Imana ibampera umugisha mwinshi mu izina rya Yesu. Amen. Turi kumwe, tuzongera tugaruke, ariko iki giterane munyemerere twubahishe Data, tumwubahishe kwera iki imbuto kandi nyinshi. Duse nk'abahumiriza gato twitekerezeho. Sabe umushumba yigire hinaze kumfasha gusenga Imana. Iyo duhumirije ntaho muri Bibiliya wabisanga, ariko ni umuco mwiza wabizera. Twinjira mu cyumba cy'imitima yacu tukitekerezaho. Cyagiye cyo kwera ubuto rwo kwihangana warihanganye. Cyagiye cyo kwera ubuto rwo gukiranuka warakiranutse. Cyagiye cyo kwera urubuto rwo kubabarira warababariye. Cyagiye cyo kwera ubuto rw'ibyishimo wagaragaje umunezero imbere y'abakurakaje.
cya gihe cyo kwera urubuto rw'urukundo wagaragaje gukunda bagenzi bawe utarobanuye ku butoni. Bwira data mu mutima wawe ngo Mana shoboza kwera imbuto. Icyo nicyo data ashaka. Kuririmba twaririmba, kubwiriza twabwiriza, gucuranga twacuranga, gutanga amaturo twayatanga, kubaka insengero no kuzidekora twabikora, twasura abarwayi kwa muganga n'abari muri gereza. Ariko Kristo ajya kujya mu ijuru aravuga ngo mbahishurire icyubahisha data, nuko mugenda mukera imbuto. Imana ibashoboze kwera imbuto.